turi mu gihe tuvuye muri Pasaka yarangiye ejo. Pasaka ifite ikihe gisobanuro kuri wewe iyobokamana cyangwa se religio rifite ihente ryazanwe kubera iyihe mpamvu? Pasaka ari igitabayo. Hari igihe Pasaka itabayo. Igihe Aburahamu umutoni w'Imana yarajya kubwira amakuru yatumye marayika. Naho mwebwe mu bujiji bwanyu mukagira ngo Imana yihagurukiye ikazamo n'ubusa. Urabona ibyo bintu byose babwira ngo Imana yavuze. Iri mu rwego rwo kubivuga. Ikibazo cyanjye kirabaza urebye ni iyihe mpamvu ituma habaho kugongana hagati y'umuco n'idini? Kugongana hagati y'umuco n'idini. Idini aho ryakomotse muri Isirayeli ryaje rishimangira umuco wabo. Ariko abagabo bakomeye cyane mu bitabo bikomeye bafite amateka y'iteka, y'iteka ryose. Bakoze ibintu bikomeye batazinyiriwe, batashekiriwe, batiswa amazina y'ibyuma. Yesu ntiyari bishop. Mose yitwaga Mose, ntiyari pasiteri. Mu buyobozi bwa gisirikare gutangira bambaye ibiranga urwego bariho mu bubasha, ku kuboko, ku bitugu, mu ijosi, kugeza kuri marishari wavuze wanditse mu gihanga. Nyuma yaho asubira mu rugo akaba umuturage kandi. Ibyo byose abandi mwiriwe nshuti mudukurikiye muri ahatandukanye, abanyamurenge ndetse n'abumva ururimi, abanyarwanda barundi, abantu bo muri Noru Kivu, tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Nje nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure, ukorera ikinyamakuru cha BMC Radio and TV. Ariko uyu munsi iki kiganiro navuga ko ari press conference yahuje ibinyamakuru bitandukanye, harimo ikinyamakuru cha duhere kuri BMC, hariho Mendimandi TV, hariho Betani TV, hariho Menyamateka, hariho Bonjour Minembwe, hariho Rema TV, hariho MTV. Murumva ko iki kiganiro kidasanzwe. En fait press conference zikunze kuba iyo mufite umutumirwa nawe udasanzwe, ufite ubutumwa budasanzwe. Umugabo turi kumwe rero kumuvuga byanangora, ndagira ngo mbaze muhe umwanya abibwire, hanyuma buri wese muri aba banyamakuru bari hano araza kubona umwanya abaze ikibazo yifuza, kuko uyu mugabo tumufata nk'inzu y'ibitabo, niyo mpamvu nta kibazo twakwituta kumubaza, kandi ndizera ko muri buze kuhigira byinshi. Turakwakiriye, wakubwira abagukurikiye. Amazina nitwa Ndabaruta Ruhori Rurarika Rurondo Rugira. Ndagira ngo mbere yuko bagenzi banje baza gufata ijambo babaza ibibazo, nje nkunze kukwita dokteri kuko igihe duherukanye naherutse urimo gukomeza amasomo wenda kugera kuri doktora. Ndagira ngo mbere ku kintu kijanye n'amazina y'ibyubahiro abantu bitwa kuri none, uhereye haba muri domaine ya gisirikare, abantu bagira amaranka bagenda bambara guhera kuri caporal, ndagira ngo ukageza kuri marechal, n'iryo pete ngira ngo rikomeye. Nanone ukaja muri domaine ya religio, aho usanga abapasiteri, ababishop, abakibishop, abaposto, kugenda nanone ukagera hejuru ngo hariho n'amakerubi kuri none. Twagaruka mu bijanye na domaine ya science, aho usanga hari abadiplome, amalisansiye, abadokteri, abafite za PhD, ba professor. Ibyo byose byavuye he umuntu abihabwa, habaye iki kugira ngo ube ufite donc ubu bikwiriye bisaba kugira ngo ugere kuri ayo mazina amaziki? Ni mu rwego rwo kongerera umuntu akanyabugabo, confidence. Iyo ari umwana muto babibika mu kubabyinirira, mu kubashekerera, mu kubita ibirenze ibyo bari byo, kugira ngo mubakuremo umusaruro mutarimo batezemo mutabashikiriye. Gushekerera ni ukubyinirira, mu Cyongereza ni lullaby. Iyo ari umuntu mukuru muri domaine runaka akaba yifuza kwitiranywa
bamwitiranye kibamwita icyo ari cyo barezeho icyo yibwira ari cyo bamwita icyo yifuza kuba yakumva yaba cyo baramubyinirira mu cyubahiro bakamwita izina ry'icyubahiro ridahuye nawe kugira ngo bamu uplifting bamuzamure bamukomplimenting ari umwana mutoya kugira ngo bamushekerere bamubyinirire ayo mazina y'ibyubahiro byose ni ukugira ngo bazamure uwo muntu ego ye kugira ngo bamukuremo umusaruro urutoya agatanze kubera kuri icyo kintu yifuza bamwita ko ari cyo kidahuye nawe izina ni ry'umuntu ku giti cye naho amazina y'icyubahiro n'ibyitiriro ni kubyinirira ni uburyo bwo kugira ngo umuntu agerageze kutanga umusaruro atarategerejwe ariko abagabo bakomeye cyane mu bitabo bikomeye bafite amateka y'iteka y'iteka ryose bakoze ibintu bikomeye batabyiniriwe batashekiriwe batiswe amazina y'ibyo Yesu ntiyari bishop Mose yitwaga Mose ntiyari pasiteri Aburahamu ntabwo yari yikwije yuzuye icyo ari cyo anyuzwe nacyo adakenewe kubyinirirwa kugira ngo abashe kugera ku kindi ashaka kugeraho ari uko bamwise ayo mazina y'ibyo mbere hose ntibyahoze mu buyobozi bwa gisirikare gutangira bambaye ibiranga urwego bariho mu bubasha ku kuboko ku bitugu mu ijosi kugeza kuri marshal wavuze wanditse mu gihanga nyuma yaho asubira mu rugo akaba umuturage kandi ibyo byose bakamwita ngo ni uwahoze ari kanaka ariko ntawe urata inkovu z'imiringa umuntu n'umuntu ku giti cye n'izina rye ayo mazina y'ibyubahiro byose bimwe no kubifata ku myenda ibindi ku mazina ya kabiri ya gatatu njye ntabwo mbikunda ubundi njye nitwa Ndabaruta inyuma yitwa nta kindi kuko nzi ibyo aribyo rero umuntu kwitwa ikitari cyo akanihenda nawe akemera perezida w'ikorari perezida w'abakarani akaba yumva ari perezida rimwe na rimwe atazi perezida icyo aricyo bishop niwe muntu mutoya cyane mu rusengero kuko ari mu rurimi rw'ahandi kugeza kuri papa urumva ko ari iranga rikuru aravuze ngo ni papa data utari data wese yabyaye si iranga ry'akana k'agasore karongoye akana kose karongoye kakabona k'agasore kakabyara ko nawe ari mu iranga rya papa ariko iyo umuntu umwe akamatwara iryo ranga nk'aho ari wenyine witwa papa rikaba ribaye iranga naryo na mu rundi ruhande hariho abitwa ba padiri padire ni ukuvuga ngo data kandi ibyo byibyo byitire byose n'ibyubahiro ni ibintu ni ibirungo baho umuntu kugira ngo ni ngubwo nakubwira kugira ngo tuve kuri ico bagenzi banje babaze wenda nagaruka kuri grade academique kugira ngo ube docteur gasaba iki harababi merita kuko babyigiye ariko tukabona nabandi biyita ayo mazina wenda ngatekereza ko ari ukutamenya kugira ngo ube docteur cari cyo niyo mpamvu cyangwa ari docteur gusa abantu biyita ushobora kumva umuntu bakamwita ngo ni eveke atari n'umudiyakoni ubundi bakamwita majoro ari n'umusevire ubundi bakamwita pasiteri ari n'umupagani ubundi bakamwita revera atazi n'urusengero abandi bakadokiteri dokitora rero ni ibintu bishyashya mbere hose ba se w'amashuri ba filozofi na ba sava ubwo buseritifika ntabwo bagiraga abo uzumva ngo ni ba pere ba se w'amasiyansi runaka ntabwo babonekagaho utwo turungo ngo duhamije yuko abaye lisansi duhamije yuko abaye metere duhamije ko abaye agize dokitora utwo turungo duhamye ubwenge bw'umuntu baba bamupfobeje hari ibintu reka mvuga abanyamurenge nibonze cyane abanyamurenge bakora kino gihe wareba ukabona bisa n'ibidafite sansi hari nk'ikintu giharaye ubu nyine cyo kwibuka abantu bapfuye umuntu yuzuza umwaka apfuye bakongera bagakora ikiriyo gutanga bushya kandi kikagira depense nyinshi nayo kikagira budget nini yewe yenda kurutaho ubwiyame uri umukirisitu Yesu aravuze ngo muzahore mwibuka urupfu rwanjye nta kibi kirimo bafite amafaranga y'ikirenga nayo gutwika mu muriro bajye bayatekesha ibishimbo ntabwo wava wese kuki watwika amafaranga yawe araye namara kumenya agaciro kayo azabigabanya
nayo afite umurengwe wo gutwika amafaranga birababaje gusa ariko nibajya bibuka nta amafaranga batanze nayo Yesu yaravuze mujye aho mujye munyibuka iteka ryose ariko ntibagatanga amafaranga ku bwawe babagira ihe nama nk'abantu kundi uvukamo bagira inama noneho bajye bahora bibuka cyane buri munsi ariko amafaranga bayahe yose imfubyi zasigaye uko niko kwibuka kwizaranza mu rugufashe imfubyi n'abapfakazi nabo kujya kwicara hariya ibyo mwakabafashije mukabirya mukagura isosi n'amagufwa umwana agasigara yaburaye bakamusohora mu nzu ni ukwibuka nabi nabo kwibuka neza ni ukwibuka we yasize icyo gihe bamugize isano ry'uwo wapfuye murimo mwibuka n'abasigaye nabo kuza mukarya ingo zabo nabo bagakontribiwa mukabahorahoza bamara bakamusohora mu nzu umwana akamurara ntimwibutse umupfakazi ntimwibutse wa mwana umuzimu wa wa muntu ahubwo nibigera azaza muri icyo gihe cyo kumwibuka azabanigira mu mwese kuko murajya mu kimwe imfubyi ze n'umupfakazi we mamara mukarya mugahaga mwakoze umunsi mukuru wo kumuriraho abana be mukabarya n'umugore mukaba turi mu gihe tuvuye muri pasaka yarangiye ejo pasaka ifite ikihe gisobanuro kuri wowe iyobokamana cyangwa se religio bifite ihe nteye ryazanwe kubera iyihe mpamvu pasaka ari igitabayo hari igihe pasaka itabayo ikitarahozeho kizanashira mbere yuko Mose avuka nta pasaka yabagaho n'amakonji y'abayuda iminsi mikuru yabo amafeti noneho kuko abantu rero bakunda amateka akaba aryohera kuko atagoye ariko Mose amaevenima yabaye ari preza kuko agoye ari n'ibyo abantu bavumwa cyane n'ibitanabarenga bikamuvuna kandi akaryoherwa n'ibitamureba ibimureba ntanabirebe ntanabyiteho pasaka ni umunsi mukuru w'abaheburayo bavuye mu misiri ku bakirisitu yesu yapfuye kuri uwo munsi mukuru w'ifete y'abaheburayo bavuye mu misiri yesu apfa hanyuma abaroma kuko ari abacuruzi bahita baprofita mu minsi mukuru kuko abantu bakunda cyane ibyo badasobanukiwe cyane bagahita babigiramo igishoro cy'ubucuruzi mubage mugure ibyo kubaga murye mwishime muhombe mutwike amafaranga yanyu musigare muri abakene mukomeze mubapfukamire mujye kubasaba ariko ni fete nziza wayibuka wakwifatikanya nabo baba ari pasaka y'abaheburayo ukibuka uko bavuye mu misiri yaba ari pasaka y'abakirisitu ukibuka uko yesu yapfiriye abakirisitu bose akanazuka ariko mu buryo bworoheje cyane ariko iyo byaje muri bizinesi amakonji ugiye kurya amafaranga mwakuriye mwongere gusubira mu bukene ntabwo ari pasaka pasaka ni umunsi wo kubohorwa ukibuka uko abandi babohowe mu bwami bwa farawo ukibuka uko abakirisitu babohowe mu bwami bw'umwijima hanyuma nawe ukibohoza ariko ukomeze kuba imbohe ukibuka uko abandi bibohoje ingoyi zawe zikomeza gutana cyane ugakomeza ukava umujinga uri munezerwa ibyabaye ku bandi wowe ukiri mu ngoyi tuneze kuko abaheburayo baba batuwe tunezerwe na pasaka y'abakirisitu hanyuma twebwe tugiye ku ngoyi ni ugutakaza umwanya ugomba kunezezwa n'ibyakubaye inkuru nziza amakuru n'ibyabaye ku bandi bonne nouvelle good news n'ibyakubayeho iyo pasaka se kuri we Passover pesahe mu giheburayo ni iyihe pasaka yawe abaheburayo bagira pasaka yabo itari iy'abakirisitu kuko bavuye mu misiri abakirisitu bagira pasaka mwemwe pasaka yanyu ni oya n'ibyabaye n'ibyabaye uyu munsi wa none bikumara iki ugomba kubitekereza kubohorwa mu mwuka mu bugingo hanyuma ku mubiri wawe wibohoje kuki ugakomeza ukaba imbohe guse kwibuka iboheye ku mateka ku bijyanye n'idini rerigare idini y'iyobokamana ibintu abantu bagiye bagoba uzi kugoba ingurukira parazite konka amasezerano makakama y'abandi n'amasezerano ibitakureba ukabihindura ibyawe bikakuvuna cyane bikakuvuna cyane idini ni ikintu kinini cyane imiramirize y'imana mu gihe runaka kuko imana isaba ko bayiramya ukavangamo n'idini idini ni inzira abantu biciriye mu gihe n'ibihembwe hanyuma bikavuna abantu abo bivunye bakavamo bakikorera ibindi biborohereje mu minsi mike bikagora bagakora ibindi biciriye inzira ariko iyo bukamana ni umuyoboro uyobora abantu aho imana iri nta bantu bawuca ni imana ibaciriye inzira ibaganisha aho iri nta n'umwe wanza bo utamureje biriya bindi byose ni ugushakisha kandi washaka imana yamwihishe ngo ayibone biranditse muri Yesaya 45 imana ya isirayeli ni imana yihishe imana yakwihishe wayishaka ukayibona
kugeza kubuze kuruza twabibona ariko yakwishuye uhita uyibona so dukoze cyane ku bibazo mukomeze gusubiza hano akorera ikinyamakuru Bethany TV News natwubake umuco wacu ikibazo canje ntabwo kija hirya yica abandi bagiye bavuga cyane cyane je ndagaruka tuze ku muco w'ikinyamurenge hari ikintu abanyamurenge twakomeje kushira cyane cyane imbere ikintu cyo kuvuga ko imana yavuze cyangwa se ikintu cyo kuvuga ngo hari amasezerano tugira hari amasezerano tugira ku gihugu cyangwa se ku bantu runaka cyangwa se ku bintu runaka rero nagira ngo mbaze ese amateka cyangwa se uko imana ikomeza kuvuga ese byahozeho kuva kera cyangwa n'ubu ngubu bibaye urakoze imana ngo yavuze imana ngo yabwiye abantu imana yaje kubwira umuntu uko afite ubukwe imana ngo yaje kukubwira ko inga zawe zigiye gupfa imana ikazanwa no kukubwira ngo ibigiye kuba kuri botike yawe ubwo bujajwa ukabona ko bwahabusa n'umugabo w'imfura nkawe cyangwa nkaje ngahabuswa no kuja kubwira umuntu ngo ngo afite ubukwe ari umugabo w'imfura ukabona ko yakora urugendo rwo kuja kuvuga ngo botike aricyo cyamuhagurukije ntabwo imana ari jajwa jajwa ni umuntu upfa kuvuga n'iby'abantu b'abagabo batavuga rero iyo imana ijya kuvuga ivugisha nde ntabwo ivugisha umuntu uwo ari we wese ivuga ite ivuga iki hariho ibintu abantu b'abagabo batavuga hari ijambo ushobora kumva ari umuntu w'umugabo uzi ubwo abandi iryo jambo uriya mugabo ntiyarivuga ndamuzi n'imfura n'umugabo ntabwo yakora ibirometero ijana ngo yaje kuvuga ibyo mukabona ko imana isiga ijuru abamarayika n'abakerubi yego yabatonesheje yagutumaho akamarayika gato atari na marayika Mikayeli Gaburiyeli marayika akaza kubabwira igihe yesu yari agiye kuvuka yatumye marayika Gaburiyeli aza kubwira Mariya igihe abisirayeli bari bagiye kuva mu misiri yatumye marayika igihe aburahamu umutoni w'imana yari agiye kubwira amakuru yatumye marayika naho mwebwe mu bujiji bwanyu mukagira ngo imana yihagurukiye ikazanwa n'ubusa urabona ibyo bintu byose bababwira ngo imana yavuze iri mu rwego rwo kubivuga njye kuko nakubwira mu rwego rw'imana n'izimu ntabwo ibyo yayihagurutse ari ibikomeye yatuma marayika nta n'umwe wakubaho ukakubesha ngo yabonye marayika abari ukurota nka farawo farawo ntiyarose inka zirindwi zinanutse akavuga mu ndimi nk'ipunda ryari ihetse baramu akarota nk'umwami w'i Babuloni ariko imana ntihaguswa n'ubwo bujinga ntabwo ari imana yavuga ibyo murakoze cyane nitwa Byamungu Etienne ngakorera ikinyamakuru cyitwa Mend Mind TV ikibazo cyanjye kirabaza urebye ni iyihe mpamvu ituma habaho kugongana hagati y'umuco n'idini kugongana hagati y'umuco n'idini idini aho ryakomotse muri Isirayeli ryaje rishimangira umuco wabo naho mwebwe babazaniye idini ni abaroma baje bashaka kurwanya kuba abanyacyaro bashaka gukanda ntabwo si ubukristo bashakaga ubundi iyo umuntu ari umunyacyaro babyitaga abantu umupagani bagashaka ngo mube sivilize ibo bakibwira ngo gute umuco wanyu nibwo muzaba mwabaye abanyedini beza ni uko abantu bigishwe nabi umuco ni ikintu cyatumye abantu babana neza nta dini rihari idini riba ryaraje rishimangira bya byiza abantu bari basanganywe mu muco wabo
noneho bakareka ibibi ariko ibyiza bari basanganywe byose ntibabyite ibibi haba kugongana rero yitinirije ribwira abantu ngo nibate ibintu byabo byose uko byakabaye nibate ibibi batore ibyiza ariko bagumane ibintu byiza bimwe basanzwe bafite kuko ntabwo umuco wose ari ikintu kibi umuco ni ibintu byabaye biba byiza bikirepeta imyaka 500 600 700 none ibintu byiza byagiye bifasha abantu iryo dini rikaba rije rigasanga abo bantu bahari kubera umuco wakomeje gutuma baha kuki byose babirandura rimwe ntabwo byose ari bibi ibyiza bigumane ibibi babireke rero hakaba kugongana umuntu umubwiye ngo ta ibintu byanjye byose ngo ni wowe winjira mu idini ntabwo ibyo by'abantu byose ari bibi hanyuma urwo n'ubundi umurongo wacu dukoreraho kenshi cyane cyane twibanda gusana ibyangiritse rero nk'iyo ugiye kureba byenda nk'umuco wa Kinyamurenge urebye ubwoko bwacu bw'abanyamurenge turasa n'abasigajwe inyuma n'amateka isigeze kure tekinoloji n'ibindi byinshi niyihe nama wabagira bitewe n'uko dusa nk'abasigajwe n'amateka ndetse n'aho isigeze n'ubwo mwari mutuye twari dutuye amajyambere kure y'amajyambere twatuye igihe kirekire kure y'amajyambere ari naho yageze ntibagira umutima mwiza wo kuyatugezaho nko kwandika gusoma bigize imyaka 400 ku isi ariko abanyafurika tugize imyaka itarenze 100 afurika yo munsi y'ubutayu bwa sahara tugize imyaka 100 tumenya kwandika no gusoma ariko abandi bwa aburahamu ba mose bari bazi kwandika no gusoma kwa mose nubwo ngo twasigajwe inyuma kutagezwaho iterambere naho ryari riri ariko mu gihe mwagezeho iterambere riri ntihagire ikintu na kimwe cy'iterambere mwivutsa ngo batajya kubabona nabi oya mugendana n'ibigezweho kandi mubibyaza umusaruro ufitiye akamaro mwebwe n'abandi mu rwego rw'isi yose mwaguke mube open mwakire ibyiza mubihahire ahandi ubwenge buraraho uyu munsi wa none rero ntabwo mukiri kure muri aho iterambere riri mwagira n'aho rikomoka n'aho rikomoka namwe mukabivoma mukabihaha murakoze cyane turagushimiye Dr. Ndabaruta Mwalimu kubw'umwanya waduhaye wakoze cyane reka nshimire bagenzi banje twabanye muri ikiganiro ku bibazo byiza babajije nanone nsoze nshimira mwebwe mwadukurikiye muri ahatandukanye ariko nanone nasoze mbasaba gushyigikira ibinyamakuru mukora subscribe turabashimiye cyane mugire ibihe byiza turi kumwe naho ubutaha